Muraho turashima Imana uyu munsi kubwo ijambo ryayo rikomeye kandi iyo mu ijuru yubaho. Turashaka rero gusangira amagambo ari mu gitabo cyo kubara igice cya 33. Ngo indaro zo mu rugendo rw'Abisiraheli uhereye muri Egiputa ukageza kuri Yorodani. Izi ni zo ndaro z'Abisiraheli ubwo bavaga mu gihugu cya Egiputa uko imitwe yabo yari iri bashorewe na Mose na Aroni. Mose yandika ingendo z'indaro zabo abitegetswe n'Uwiteka. Izi ni zo ndaro zabo nk'uko ingendo zabo ziri. Bahaguruka i Ramasesi mu kwezi kwa mbere ku munsi wako wa 15. Pasika yaraye ishize, Abisiraheli bavayo bashinze amajosi mu maso y'Abanyegiputa bose. Basiga bagihamba imfura zabo zose Uwiteka yiciye hagati muri bo no ku mana zabo Uwiteka yari yashohoje amateka aziciriyeho. Nuko Abisiraheli bahaguruka i Ramasesi babamba amahema i Sukoti. Barahaguruka babamba amahema muri Etamu aho ubutayu butangirira. Barahaguruka basubira inyuma bagera Pihahiroti iri imbere y'i Barisefoni babamba amahema imbere y'Imigidori. Amen. Imana ishimwe. Ibi bice bya mbere, iyi mirongo ya mbere ibanza iravuga ihaguruka ryabo, ingendo zabo za mbere. Ariko ngo bavuye muri Israheli bashinze amajosi. Bavuye muri Egiputa bashinze amajosi bemye. Abanyegiputa babareba bo barimo gushyingura imfura zabo. Ngo imana zabo Imana yaziciriyeho iteka. Imana z'Abanyegiputa Imana yaziciriyeho iteka. Hanyuma Imana itegeka Mose ngo yandike buri rugendo, buri ntambwe batera, aho bavuye, aho barayo, yandike buri ndaro, buri ndaro. Imana ishimwe. Nkunda kuba nibutse anniversaire, itariki umwana wanjye avukiyeho, nkumva ndashaka kwibuka buri kintu cyamubayeho kugeza kuri uyu munsi. Akabwo mbitekereza abantu ukabona birasa n'ibirondogoye, ariko niko nicyo numva kiryoshye. Kwibuka nkimutwite inda ari ntoya, nk'umwana w'imfura ufite ubujiji utazi uko bitwara, wabwira abantu uti moto yankubise hasi, nanyereye ndagwa, bakakubwira bati ye baba we, nagiye i Kigali rimwe kwivuza, kwisuzumisha bisanzwe, twicaranye n'abandi badamu ndabaganirira, ntinaranyereye, nikubita hasi, kandi ngwa nubitse inda, kandi ngwira igisima, kandi icyo gisima kinkubita mu nda ndababara. Bati ye baba we, ubwo se waje kwa muganga, ubwo se bari kugusuzuma, ndabwa ntabwo naranabyimbye, naraye numva nabyimbye ku mfura. Nkumva ndashaka kwibuka buri kantu, buri kantu, buri kantu, kugira ngo nshime Imana ntiraririye, mvuge ngo ahageze. Nta bwenge bwanjye bubirimo, nta bushobozi bwanjye, njyewe ndi injiji kuva ku ntangiriro kugera ku musozo, nkarinda ngera ku munsi avuka, nkahera ubwo ari uruhinja utazi uko bamufubika, utazi ibindi bintu, ukageza uyu munsi. Uhereye cya gihe wamwonsaga agahita akorwa, akamukorwa, ukagira ngo ararutse, ukavuze induru. Rimwe navugije induru abantu hanze barantabara, nti umwana wanjye ararutse kandi arapfuye. Amoko aboze. Ako ni agace gato nakubwiraga, rimwe na rimwe biba bisaba ko dusubira inyuma. Hari umudamu nigeze kubona avuga ko we kuri buri kintu yandika, buri mwana agira igitabo cye. Buri mwana akwiye kugira igitabo cye, buri buzima wanyuzemo bukagira igitabo cyacyo, buri shuri wizemo rikagira utuntu kandi utasondetse Imana. Utavuze ngo aya masomo yabaga yoroshye, kuko urabizi ko hari abo yatsindaga. Utavuze ngo uyu mwarimu yarankundaga, kuko uko hari abo yaziraga akabima amanota bayakoreye. Utavuze ngo gikuva kera naritondaga, kuko ubizi ko hari abantu bitondaga bafite ibyo bananiwe nta ruhare babigizemo. Buri step yandikwe rero Imana ijye idufasha twibuke Imana no kuri buri kantu gato. Ati byandikwe umurongo wa 9 ngo barahaguruka. Umurongo wa 8 bahaguruka imbere y'Ipihahiroti, baca mu nyanja hagati, bagera mu butayu, bagenda iminsi 3 mu butayu bwa Etamu, babamba amahema Imara. Barahaguruka bataha Elimu, hari amasoko 12 n'imikindo 70
babambaye amahema. Urumva iyi mirongo ibiri ikurikiranye. Umurongo wa mbere ni ku murongo wa munani, aho bageze i Mara hamwe hari amazi arura. Imana yakuramo kurura barayanywa. Urumva ukuntu ishobora. Irangije ikibimura ku isoko ifite amazi arura, ibajyana ku isoko ifite ahari amasoko cumi n'abiri. Aho umuntu ari bumwe akiyuhagira agaha amatungo nta kindi kibazo kibayemo. Ni gutya Imana imera mu rugendo rwacu. Hari aho usanga imigisha myinshi ukenda no kurenga, hari n'aho ugera inzara n'inyota n'ubukene bikaguteraniraho, hanyuma Imana ikakwereka ko no mu bukene n'ahantu no mu buhungiro nta wukuzi nta ruri muzi ishobora kugutunga, kugira ngo itwereke ko hose ari igitubeshaho. Rero Imana igidufasha 14 na 15 ngo barahaguruka babamba amahema i Refidimu hatagira amazi banywa. Barahaguruka babamba amahema mu butayu bwa Sinayi. Nagiye ntago nayisoma imirongo yose maragiye mfatamo ingenzi, ariko iyi irasobanutse. 38 haravuga ngo Aroni umutambyi azamuka uwo musozi Hori abitegetswe n'Uwiteka apfirayo mu mwaka wa 40 uhereye aho Abisiraheli baviriye mu gihugu cya Egiputa mu kwezi kwawo kwa gatanu ku munsi wako wa mbere. Uru rugendo rutangiye Aroni afite ibyaha bibiri yakoze bizwi, ariko kimwe cy'ingenzi ni cy'Imana yavuzeho. Icya mbere yagikoranye na Miriamu banegura Aroni ngo banegura Mose ngo yashatse umugore w'umunyamahanga. Icya kabiri yagikoranye na Mose bakubita urutare bagatuka Abisiraheli bati twebwe twabakurira amazi muri uru rutare. Imana rero ijya kwica Mose yaramubwiye ngo yabivuze kuri Mose ngo cya cyaha mwakoze cyo gukubita urutare mukanga kwerekanira ubwiza bwanyu imbere y'Abisirayeli ndakibaho, uzamuka umusozi urebe Kanani ariko ntuzahitaha muzapfa. Aroni rero nawe ageze aho gupfa arazira kimwe, ibi byombi bishobora kumwicisha rero. Ariko igikuru we na Mose bari mu bantu batabonye Kanani, kuko nabo baragomye hagataho, kandi abagomeye Imana ntibayibone, ntibabonye Kanani. Iyi Mana itarasoneye Mose yaramuhaye umurimo ukomeye utya. Ntivuga iti mo nubwo ukoze icyaha ariko ufite ibintu byiza wakoze, bishatse kuvuga ko itarobanura ku butoni. Uyu ukiranuka akayubaha imuhesha icyubahiro, ariko udakiranuka azahanwa kimwe n'abandi banyabyaha bose. Twe guharanira imirimo ya kuririmba kurepeta kuvuga ubutumwa gusa ngo turekere duharanire no gukiranuka gato na kanini cyo bitazadushyira mu rubanza. 50 kugeza kuri 56 ni ibice birebire ndabisoma nihuta. Ngo Uwiteka abwirira Mose mu kibaya cy'i Mowabu kinini kuri Yorodani ahateganye n'i Yeriko ati bwira Abisiraheli uti nimwambuka Yorodani mukajya mu gihugu cy'i Kanani muzirukane bene igihugu bose bari imbere yanyu mutsembe ibibuye byabo byabajweho ibishushanyo, kandi mutsembe ibishushanyo byabo byayagijwe byose, musenye amasengero yabo yose yo mu mpinga z'imisozi, muhindure icyo gihugu mugituremo kuko ari mwe ngihayeho gakondo. Muzaheshwe igihugu ho gakondo n'ubufindo nk'uko imiryango yanyiri, abaruta abandi ubwinshi muzabahe gakondo ngari, abake muzabahe nto. Aho ubufindo buzategekera umuntu aba ariho habahe, muzahabwe gakondo zanyu nk'uko imiryango ya basekuruza yanyu iri. Ntabwo njya kure, ariko kuva muri Egiputa bafite uko bategetswe kuvayo. Imana yarababwiye ngo bagende batire Abanyegiputa imyenda bazayijyane, ngo kandi bazagende bazamuye amaboko nk'abavuga ko twebwe ntacyo twari dushoboye. Ibi bikozwe n'Imana. No muri Kanani kuko hari andi mahanga yari ahatuye, Imana yavuze ngo ntimukivange, muzagende mubahindure mubatsembe mubamareho mwe muhature muri mwenyine. Umurongo hasi ntavuze, bavuze ngo kuko nimutabimura ibyo nari kuzabagira, ibyo nari kuzagira ayo mahanga nzabigirira mwebwe. Rero Imana idufashe ubuzima tububemo twabisobanuye, twimuke twimutse, abantu bamenye ko twimutse, kandi aho tugiye dukora ibikwiye kuhakorerwa, tubane n'abakwiye kubanwa nabo mu gihe twimutse. Twimuka mu bitekerezo ugasanga ntitwimutse ku mubiri. Umuntu wari inshuti yanjye nkinywa inzoga cyangwa nkirinda yitega ku muhanda, niwe ukiri inshuti yanjye n'uyu munsi ndirimba muri korali, bivuze ngo igihe icyo ari cyo cyose nzagira intege nke azankurura nsubire iyo navuye. Rero Imana idufashe. Muri mwe w'ijuru n'isi tuguha icyubahiro, ijambo ryawe rikomeye rifite umumaro kandi ryo ririhagije, ariko twe turi abanyantege nke, ukize imitima yacu rero
riduhindure ni mu izina rya Yesu nsabye twiringiye amen.